Dusange kuri sitasiyo ya RIB. Sitasiyo ya RIB? Eh. Ese ko nazo sitasiyo ya RIB kandi ko mukora ahagana he? Ntawe uzi? Ntaho nzi. Tuba reka tuze twifate. That's that. You got it? Jesus Christ of Nazareth. Iki kijama kiri sérieux wangu, uhambwa wi ko udarenze ko ibi bijo turi bubije uyu munsi ubiriye wenyine kubera iki? Jimmy, mwa bro, uri sérieux kuko ubu uri sérieux kuko ubu uri serious. Ifunguro twari buje saa 6 uririye zino saha kugira bijende gute? Mwana mba nirariye hangover, urukumva ntabwo uzi ukuntu mba naraye mbyutse numva amara neza, wagira ngo bayashyizemo inzembe zirakata neza neza. Ubwo rero urumva ntabwo nabugusigire pe. Ariko bro, urikunda, urikunda. Ntawe nzongera gufatanya nawe guhaha. Jewe? Bro, wahembutse. Ubu sinzi ko mfite inzara, ndabijenza gute bro? Wabwo pfusha turaza kubona dushaka andi mafaranga duhaye umwana. Mbabarira rwose kuko ubu bimeze nabi bya danger, urumva ntabwo reka nkoze Ubundi turaza kubikora fresh mu kanya. Ntabwo ndabona ushusho bwamamagaye, sibyo wasiga utunyogereza turaza kubona akantu ushaka. Genda. Nje ndoza ibintu ndaririyemo wacuze mwana. Arakubesha ndaje ndoza. Ndaje noza nanje ndaje nijire imihanda. Ihangane. Arakarakara. Njewe ndaje Nijire kucocoza. Ayo nakoza. Nje ndoza amasahani waririyemo mwa bro, wawikunze, nta rukundo wanyeretse kandi twese guhaha uje umenye ko dufatanye. Ubu si kubwo umunsi ari nje wari utaye guhaha ukaba wabimbaza, ndavuga ngo nje nariye. Njewe ntago nayoza pe. Akuse akihanganye ukayoza mwana ko ngiye kurangura. Araka. Shara shara mwana araje. None ubwo umunsi ubu turasha gute? Ako turaza tubirebe nose ntabwo turakucanga irangi neza. Reka reka. Ndaje nijire hariya kwaka agatoki ka desi. Ibi bintu Shusho be wawe si. Reka reka. Umva se ntabwo reka nkubwire amasaha arageze, sibyo? Wowe sigaye ututunganya. Reka reka. Turaza kuvugana ariko. Ndaje ndijendeye ndushaka ubijana byose ubanguse. Ase bro waje wumvikana. Ntago ntabyoza ibintu wariye njyewe mu ndayo. Akarama. Njyewe mu ndayura. Aho nawe uri gukabya mwasa wajyanye dinosaur yasamye igiye kumira umuntu ukacira gukabya koko. Rero uko ni ukwayura cyangwa ni ukwasama hano ukuntu yasamye wajyanye Bitaba dinosaur. kwayura si suzi ko nanje naraye hango. Akusunikira. Ndayure umutari gwanishi wiririye njyewe buriya. Reka ngubwire kandi bro, iyi ni inshuro y'ibiri. Reka ngubwire n'iz'ibicurine ntabwo nzongera njyewe reka da. Umva nkubwire bro, sibyo? Nyihangane, sibyo? Wowe nyihangane maze kubikurikirana mu kanya nimba kora shushu be, ahubwo wowe usigaye warona. Agenda. Ndakwemera. Ntabyo ndi rwose kanze mbikwandurire nanje nijendere kuja agatoki ka desaga. Hello. Uretse nawe mvuye mu biro ho gakeya nabikije mu rugo ariko ngiye kuza kabisa ngiye ku byada ariko baby ntuzi ko nagukumbuye barana nagukumbuye rega niyo yayo uretse ndimo ndaza ariko. Hari utubona nyine ku kazi nako ngiye kugeza mu rugo kabisa. Nkahita nkugeraho. Iminota ingahe? Iminota nk'itatu yonyine, ntabwo ari myinshi. Ega naje. Naje kabisa. Aya bantu ntabwo twahurira imihanda n'ibiho, usigaye ubyihorera. Asa she wagira ureka ibintu by'ubupasiterine kweri, urambwira duhurire imihanda kweri. Oya, nyumva nanjye. No nanjye nyumva. Ah, wagira ureka ibintu nk'ibyo ngibyo kweri, urambwira se iwanyu barakubona bavuye gusenga amasengesho ibiki, oya. Sinjye ntabwo nsenga. Wowe sheri ihangane nyamuneka, vuba ngeraho mu rugo nta kintu bitwaye humura. Oya humura nta kiri bube. Nyumva nyamuneka. Oya. Nubwo nkukunda kweri. Ntago nabigukora sheri tebuka, ariko wimbwira ngo duhurire mu muhanda. Umenya ko tunasirimutse ariko nyamuneka. Kuri iyi myaka re watubona duhagaze mu muhanda nishaza iki, oya. Ntago nabigukundira rwose. Oya nsanga mu rugo dore nayo maze guteramo icyaha usanze ahubwo. Sawa sawa, ubu nicaye mu rugo ndagutegereje rwose. Oya. Sawa noneho kanze murebe ku gipangu. Ntabwo bro nawe urananiye. Iki? Ibyo kuri kuzana ntuzi hano urukundo ko telefone gasharinga mu muhanda. Mbese washaka kumuzana hano se kugira ngo nteze indembe. Ni wari umumuzanye se? Aya jene bintu. Oya bindekere ibi ni ibyanjye. Wasanga n'imyaka afite. Njye umuzanye ntabwo ari umuzanye ariko. Nase uzi ko umuzanye hano bakaza gufata, uzi ko twese badusiga cyangwa twese batujyana. Si imyaka kutari leta wonyine. Ntuzi wamujyana hirya mu binani mukajya. Wandi wanjye ari hano. Wawe nande? Nande? Iwanjye. Nande nyine. Nawe reka kumva. Ko ndi umuhungu ukaba umuhungu wanjye ureka ibi. Ubwo nibaza kugutwara. Akubundi afite imyaka ingahe? Njye ndi umuhungu ukaba umuhungu. Waramubajije se imyaka afite? Oya. Kubera icyo utabimubajije. Nza ni umwana wawe. Umuzana mushaka kandi mujya wowe. Ntabwo ngiye gufungwa hejuru yawe. Oya nta gufungwa bro. Itegeko riri muri Nta gufungwa abantu. Itegeko urarizi Nta gufungwa tuza. Itegeko rurarize. Nyamuneka nta kintu. Banavuga ko isonye batse. Reka nkwihorere. Reka nkwihorere. Numva ibyawe. Mwihorere. Ariko si niba gufunga nta kazi kawe. Ah, nta uzamfunga. Reka mba nibere chat hano, reka kabara akazi kawe sha. Urukundo ryawe ry'inkumi yigize. Halo. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Ni Igiti tuvugana. Yego. Aka kanya uri kuvugana na RIB. You get it? Yeah, turashize noneho. Halo. Kudukuba bimeze bite? Wapi, telefone yanjye yarigize ikibazo na network ni ikibazo, ariko yari nzimanye. Sawa. Dusange kuri sitasiyo ya RIB. Sitasiyo ya RIB? Eh. Ese ko nazo sitasiyo ya RIB kandi ko mukora ahagana he? Ntawe nzi. Aho nzi. Sawa, reka tuze twifate. Yeah, turashize noneho.